Kapusine ikungahaye ku bintu byinshi, yifitemo muri yo imyunyungugu itandukanye nka potasiyumu na kalisiyumu. Tuyisangamo kandi amavitamine anyuranye, cyane cyane vitamine C izwiho kongera ubudahangarwa bw'umubiri. Amababi, indabo ndetse n'utubuto twa kapusine bikaba byose bikoreshwa mu kuvura. Ku bantu bagira ikibazo cyo kujya kuri toilette kwituma cyangwa se constipation, uyu nguyu ni umuti udahenze. Nubwo utubuto twa kapusine aba ari duto, nyamara iyo ufashe garama 70 z'ifu yatwo, hanyuma ukavanga na garama 150 z'ubuki, ukajya unywa ikiyiko kimwe 3 ku munsi, uba umaze gukemura iki kibazo cya constipation cyangwa se kurwara impatwe. Kapusine kandi ni umuti ku nkorora, kuri grippe, bronchite ndetse n'izindi ndwara zinyuranye zifata imyanya y'ubuhumekero. Ku muntu ukunze kuzirwara, iyo wayikoresheje ntabwo zongera kukuzahaza. Icyo usabwa ni uko wanika ibibabi n'indabo bya kapusine, ubundi ukikorera ifu kuko niyo ibikika kandi yoroshye gupima. Ukaba ufata ikiyiko kimwe cy'iyi fu ukakivanga n'amazi ashyushye, ukaba washyira nko mu itasi imwe iringaniye, hanyuma ukajya unywa igikombe kimwe 3 ku munsi. Ababyeyi bakunze kuyifashisha mu kuvura abana barwaye inkorora ndetse n'ibicurane, aho bafata amababi yayo bakayababura ku muriro, hanyuma amazi avuyemo bakayanywa. Ahangaha si ku bana gusa, kuko no ku bantu bakuru bayikoresheje bavuga yuko itanga umusaruro mwiza. Ku bantu bafite ikibazo cy'umusatsi upfukagurika bikabahangayikisha, iki kimera cya kapusine ni umwe mu miti wabyo. Fata indabo cyangwa se ufate ibibabi byuzuye amashyi ya kapusine, ucanire muri litiro y'amazi, nibimara kubira ubiyungurure. Aya mazi mu gihe atangiye guhora, winikemo umusatsi wawe mu gihe cy'iminota igera kuri 15. Ibi ngibi ukajya ubikora buri minsi 3 mu cyumweru kugeza ikibazo cyo gupfuka umusatsi kirangiye. Kapusine nanone ifasha mu kwihagarika, ikaba yoroshya mu nda ndetse inavura ibishishi n'ibiheri mu maso. Iyo uyikoresha wivura ibiheri, uvuguta amababi ndetse n'indabyo ukajya ubikuba mu maso buri gitondo. Ukimara gukomereka agasebe kadakanganye, nanone uvuguta amababi ya kapusine ukarambikaho. Ibi ngibi bifasha igisebe kuma vuba, bikanarinda ko hajyamo za mikrobe zitandukanye. Gusa mu kubishyiraho ntugomba kubitinzaho ngo birenge igihe cy'isaha imwe. Ahangaha ababyeyi benshi bayikoresheje bayitangira ubuhamya bavuga ko ari umuti ukomeye uvura ibisebe, nka kumwe abana bato bagwa bagakomereka, usigaho hagahita huma. Kapusine kandi izwiho kuvura cyane ya nkorora wavuga ko iba yaranze gukira imaze igihe. Ikindi nanone, iki kimera iyo uri umubyeyi byaba byiza ugiteye nko mu rugo cyangwa se mu murima wawe, kuko ntabwo kugitera bigorana. Urubuga rwitwa Doctissimo rutangaza ko kapusine ari umuti w'umwimerere wica udukoko mu mubiri. Abahanga mu by'ubuvuzi bavuga ko iki kimera iyo kiriwe ari kibisi, mu gihe wariye kapusine ari mbisi cyangwa se isekuwe, ukayivanga n'amazi, hanyuma ukanywa igice cy'ikirahuri, ibi ngibi byica imyanda yo mu myanya ndangagitsina ku bagabo ndetse no ku bagore. Ibi bikaba biterwa n'uko ivura indwara zo mu mpyiko no mu ruhago, ndetse akarusho ngo ni uko yongera ubushake bw'imibonano mpuzabitsina. Ibibabi bya kapusine iyo bitogosheje mu mazi ukabyogesha mu mutwe, bitera umusatsi kumera, bikaburizamo indwara z'uruhara n'ibihushi, ndetse n'umusatsi ntiwongere gupfuka. Kapusine kandi hari n'abantu bazitunganya bakazirya ku meza bazishyize kuri salade.
Uretse izi ndwara maze kukubwira, kapusine ivura harimo inkorora y'igikatu ndetse no kuvura igisebe. Kapusine kandi ijyanwa mu nganda igakorwamo imiti ivura indwara zitandukanye. Kugeza ubu nta kibazo cyihariye ubushakashatsi bwagaragaje irateza mu ngeri zose. Nta muntu utemerewe gukoresha kapusine keretse umwana utaratangira kurya nk'abantu bakuru, ni ukuvuga umwana utarageza ku gihe cy'umwaka. Hari abagore n'abakobwa bagira impungenge yo kuyikoresha mu gihe bari mu mihango, ariko kuyikoresha nta kibazo biteza, ahubwo bifasha kugabanya ububabare ku bantu bakunze kubugira mu gihe bari mu gihe cy'imihango. Umuntu ugiye gukoresha kapusine aba asabwa kuyisukura cyane mu rwego rwo kwirinda ko hari za mikorobe zishobora gusigara ku mababi zikaba zatera ubundi burwayi. Mu gihe ugiye kuyikoresha ikiva mu murima, ni byiza kubanza kuyisukura kuko udusimba dukunda kujya mu mababi no mu ndabo zayo. Ushobora nko kubyinika mu mazi ashyushye mu gihe gito cyane kingana n'umunota umwe, hanyuma ukaza kubironga nyuma mu mazi meza. Gukoresha kapusine nyinshi bishobora gutera uburyaryate, ukaba ugomba gukoresha igipimo gikwiye twakubwiye muri iki kiganiro. Hanyuma nyuma yo kuyinywa ugomba koza amenyo. Nanone mu gihe wayikoresheje mu musatsi ugomba gufura mu mutwe nyuma y'uko uyikoresheje. Ngibi rero ibitandukanye bigaragaza umumaro w'indabo za kapusine, aho zidakora nk'umutako gusa, ahubwo ari n'umuti ukomeye cyane cyane ku ndwara zifata imyanya